Radio Umwe uyu munsi turi kwa gatandatu itariki 30 z'ukwezi kwa kane tukaba twinjiye mu kiganiro muri studio za Radio Umwe turi kumwe n'umutumirwa ariwe Mama Christine Mama Christine mukama mwabamutumva ngo musuhuze bakunzi ba Radio Umwe musuhuze n'abanyarwanda bose n'abumvumi rw'ikinyarwanda bose muri rusange Ya murakoze France murareka be ari wowe mperaho muraho neza ndabasuje rero abanyarwanda kazi tumaze iminsi tuganira kuri radio y'ubumwe ndabashimira ko mukunze kumpamagara mukanyakura mukampa ijambo mukamba icyo ntekereza cyangwa no kugira ngo suze n'abanyarwanda tuganire ko gushyikirana ni ibintu by'ingenzi no kungurana ibitekerezo ndabashimira ku tumire bwanyu nkaba rero nishimiye rwose kujya kuganira namwe kungurana ibitekerezo no gukomeza gutera imbere mu kubakana kuri roho no ku mubiri murakoze cyane madame Christine mukama uyu munsi rero nagije ngo rwose tuze kuganira ku ngingo zigera kuri ya mbere tuvuze kugaruka ku ijambo Perezida Paul Kagame yavugiye muri dina yabaye yamuhuzaga n'abadiplomate abambasaderi n'abandi bose bakorera imiryango aho yakomoje ku kibazo cya Paul Rusesabagina akagicurukura ariko byose ukabona ko hari ikintu cyari kigambiriye akaba ari cyo kintu nifuje ko rwose tuza kuganiraho ingingo ya kabiri tukaza kuza kureba ku kibazo cy'impunzi gikomeje kuvugisha benshi nkuko tubizi Leta y'u Rwanda yagiranye deal n'igihugu cy'u Rwanda n'igihugu cy'Ubwongereza ngo bazajye batwara abakubuhungiro mu Bwongereza bajyanwe gutuzwa mu Rwanda akaba ari ibihugu byinshi cyane byo muri Afurika byakomeje kugenda bivugaho byinshi cyane cyane ko twageze naho twabonye ko nuri ya Malema ukuriye opposition ufite ishyaka riri rya opposition muri South Africa yakaba yarifatiye mu gahanga Perezida Kagame akavuga ati twakubahaga mu perezida rwose wibashye mu iki muri Afurika ariko ibintu utangiye ni uko ubundi buryo buvuguruye twarabonye ko no muri Ghana batabivugaho rumwe cyane cyane ko Ubwongereza bwari bwagerageje igihugu cya Ghana kugira ngo nacyo ariho bazajya bohereza kikabyanga bakagerageza kujya kubaza Kenya nayo ikabyanga u Rwanda rugahita ruprofita rwo rugahita rwirukanka cyane rwose bati icyo dushaka ni amafaranga naho ibindi ntibibareba none bwa madame Christine Mukama tudatinze rwose nagira ngo nkubaze kuri iki kibazo ku iri jambo rya Kagame yavugiye mu musangiro n'abadiplomate ari i Kigali Paul Rusesabagina akabwira abadiplomate ko ngo hari umutegetsi hari mu perezida ukomeye ngo kandi wahaga bamuhamagaye bakamubwira ko agomba gufungura Paul Rusesabagina twakomejemo twumva ukuntu Kagame ngo yamubwiye ngo none se ngo ubwo bizagenda gute ku bucamanza hano bwigenga ariko uwo muntu ngo wamuhamagaye yatsinze atashatse kuvuga wenda we wari no mu mwanya mwiza wo kumenya ese umuntu nimba yamuhamagaye yavugaga kandi ngo yubahaga cyane nk'umusaba kugira ngo afungure Paul Rusesabagina turabona ko umuntu ari intwari nuko ari nta n'ikintu baba bamwagiriza nta kintu baba bamurega mu by'ukuri kandi kuko tubirebye ikibazo cya Paul Rusesabagina ni ikibazo yagiranye na Paul mugenzi we Paul Kagame bigaragara ko ni kese cyangwa twavuga ngo ni beef ya Kagame na Paul Rusesabagina kandi iyo yose bikaba bigaragara ko nkuko twabibwiwe n'abantu benshi cyane ari n'abariya bashutinze iriya filime bavuga bati Paul Rusesabagina ataraba celebre nta kibazo yari afite ariko abagize iriya celebrity Kagame ntabwo byamushimishije yakoresheje ibishoboka byose kugira ngo izina rye ritazamuka hejuru nkuko dusanzwe tubizi ko Kagame we ari umuntu ushaka kuba ari we wenyine ugaragara nkuko yabitubwiye muri Kagame ubwo yabwiraga urubyiruko ati ngiye kuri high table ndagusunika ngomba guhora imbere ngewe njyenyine nta wundi muntu ugomba kunyingiriza ugomba kunjya mu kizuba zuba bigaragara
bigaragara ko n'ikibazo cya Paul Rusesabagina mu byukuri kiri politike noneho bikaburinga no kuba politike ahubwo ugasanga ko ari ikibazo kiri personal hari Paul Kagame utarigize yifuza ko Rusesabagina yagera kuri uru rwego yari ariho none Christine Mukama iri jambo rya Kagame muri dine n'abadiplomate nzi ko ari kurikiye neza biriya bintu uriya muntu avuga ngo yahamagaye wamuhamagaye ndetse Kagame akagerageza no kumubeshya n'akamubwira ati ibyo bindi byose tuzabivuga naho tuzakora reparasiyo tuzakora ibiki usije ko nta nibihari umuntu yaba arinde tugitangira ikiganiro ya murakoze Francois ku mpa ijambo ngo gicyo mvuga kuri ibyo bintu ndeka tubanze dushimire imana dushimire iyo mana nyine ituma abo bantu bakomeye bahaguruka bagakomeza kwinginga Perezida Kagame kurekura umuvandimwe wacu Paul Rusesabagina kuko byo byose biranajyana n'amasengesho twe turi abakristu twadusengera Paul na Paul wundi kuko ntago dusengera uruhande rumwe dusengera urenganya n'urenganywa kugira ngo nyine ikibazo kizashobore gukemuka yuko muri rusyo nyine ukoma n'ingasire mu byukuri rero nateze amatwi amagambo Perezida Paul Kagame yavugiye muri ya nama y'umushyikirano byaragaragaraga ko hari abantu benshi bari kumutesha umutwe nyine bamuhamagara kenshi ndetse bamusaba kurekura byihuse Paul Rusesabagina we diskuru kwa ivuga wumva asa n'uwanangiye umutima ariko Paul Kagame turamuzi yavuze kuriya buri hari icyo abayenda gukora njye nizera ko hari icyo abayenda gukora ariko aba ari kugikora yijojota ntekereza rero ko umuntu washoboye waba waramuhamagaye nibyo ntekereza ko numvise biri muri rezondi ni ukuvuga za ruma amagambo udafite icyemezo gifatika numvise hari abavuga ko yaba arahamagawe na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika awa president Joe Biden kubera ko ikira kibazo cya Paul Rusesabagina cyakomeje gusirikira kuri desk ye cyakomeje kujyanwa muri White House muri State Department mu badepite yewe nta hantu kitari muri Amerika mu baturage nta muntu muri Amerika utazi ko Paul Rusesabagina byamugendekeye cyane cyane abenshi bakanababazwa yuko yabaye kidnappe aturutse San Antonio. San Antonio ni umujyi uzwi ukomeye cyane muri Texas ni leta nini ifite imijyi myinshi ku Paul Rusesabagina yahisemo gutura uwitwa San Antonio. Abantu bo muri San Antonio bakomeje wa mugambi wo gukomeza bamuvugira kugira ngo umupermanent resident wabagaruke aho yari atuye nta bantu rero b'abayobozi muri Amerika bitarageraho ntabwo rero bitangaje ko mugenzi we Joe Biden president Joe Biden yamuhamagara kugira ngo arebe yuko baganira kuko abizi ku Rwanda na Amerika bibanye gutya akaramata kuva kera nkaba rero numva nizera ikizere gikomeye cyane ko Paul Kagame azubahiriza ubusabe bwa mugenzi we cyane cyane ko ari igihugu cyubaha ikindi kuko niba Amerika u Rwanda ruyisaba inkunga yo kubafasha mu bya gisirikare mu bindi byose bakaba mu bucuruzi no mu bindi byose bihugu bishobora gukorana nizera bikomeye ko President Joe Biden atahamagara President Paul Kagame amusaba Paul Rusesabagina ngo amumwime niko gembi mfite mu cyizere ndavuga ngo ndazirengagiza amezi abiri atatu ariko azubahiriza ubusabe bwa mugenzi we n'abandi bagenzi be benshi baba perezida b'ibindi bihugu binyuranye n'abadepite b'ibindi bihugu binyuranye bakomeje kumwinginga kandi natwe twese dukomeza kumwinginga kuko ntago twifuza ihangana ko rikomeza ahubwo twifuza ko yamurekura bakaniyunga ni umunyarwanda abereye perezida bakiyunga bagafatanya kubaka igihugu cyatubyaye twese nibyo rwose ngiye niko mbibona mbona mfite ikizere gikomeye none Christine Mukama
dukurikije mu minsi yashize bakimara no kumufata turabyibuka ko hari abadepite n'abasenateri bandikiye Kagame ntabwo bigize bandikira ministre Businge wari uri umufatanyacyaha muri kuri ya kumushimuta bandikiye Kagame iki kintu wakinsobanura ute ko leta ya Amerika kuko tuvuze abasenateri tuvuga abadepite ibyo aribyo byose kwabonye na ministre ubonye nawe niko yabigenjeje twakwibaza kubera iki bandikiye Kagame aho kugira ngo bandikire inzego icyo kintu abanyarwanda bagumya kugitekerezaho cyane kabaga bati aho ngaho siho ruzingiye niba abanyamerika bazi ko ikibazo cya posesi bagina ari Paul Kagame icyo kintu wakibasobanuraho iki turakibaza bakagombye kuba ari abanyamerika ari nabo badepite n'abasenateri barandikiraga ubucamanza minisiteri y'ubutabera mu Rwanda ariko kubitiro kuba baratangiye bandikira Kagame bishatse kuvuga iki yeah, François, if you give your now a Uruba Vinisovan, Radinu Gisane Chane, who could a cook yako, Ranyamakana go a Paguka, Nihanga, Rikome, Kandit Kuwaha, Niguveno Manine, a college of Yobutain Bere, Bereuko, Bajavatin Besio, Bajavata, Ichemezo, Varavanza, Kanekawa, Penizava, Kamil Prikishinuma. Urabyumva se iba yakoze akazi kayo na FBI ikora akazi kayo hano imbere barabizi neza ijana ku ijana ku kibazo ari personnel ni kibazo personnel cya hagati ya Paul umwe na Paul wundi ibabizi ntabwo ari ikibazo ntabwo ari uko Paul Rusesabagina yakoze cyano ku Rwanda nka kuri abavuga babyitwaza ntabwo ari uko hari ikindi kintu bapfa ubushize tuganira twasetenguye impamvu yo gufatwa kwa Paul Rusesabagina urwitwaza rwaturutse dusanga ko ntabwo banganaga ntibigiraga bazirana ndetse n'abari bakoze iriya film movie ya Hotel Rwanda nawe ubwawo warabimenye yuko nibice bajyaga gufata byo guzara muri film mu Rwanda Paul Kagame president w'u Rwanda yabahaga helicopter militaire bakajya kubikora bivuga yuko yarashyigikiye umushinga wabo ni ukuvuga rero ngo Amerika izi neza ijana ku ijana ko ari ikibazo Paul Kagame afite personnel cyo kumva yarwanya Rusesabagina gusa ngo kuko yamamaye ari niyo mpamvu yavuze ngo manufactured heroes nonge mbisubira amasanga yaravuze ngo ni manufactured heroes aba hero bakorewe mu nganda ariko ibyo byose yavuga yabipo byagira gute igihe amahanga ahagurutse abana bagahaguruka ababyeyi bagahaguruka twese tukamwinyinga tuterekura uwo musaza yagombye kubyumva kuko niba uyu munsi ari Paul Rusesabagina ukeneye imbabazi ntabwo Paul Kagame nawe akoze mu byuma hari igihe azagera aho agakenera imbabazi ku makosa wenda mu muryango we ayo yaba yakoreye umugore we cyangwa abana be cyangwa se ku gihugu mu rwego rw'u Rwanda ayo yadukorera nk'abanyarwanda natwe umunsi umwe tukazibuka tutuye ya muntu yagendaga agira imbabazi ku bantu akabafungura noneho iyo nkoni zamba yaduciriye natwe twamucira ubwo rero ntekereza ko bari babizi neza ko rwose ikibazo ari personnel hagati y'aba Paul bombi ndanibuka ko bandikiye president Paul Kagame ariko guess what bagiye kubona basubijwe na Businge iyo nkuru narayimenye yangezeho Businge niwe washubije abari bamwandikiye ngo bageze iyo baruwe imaze kuza ya Businge yari yarashubije Abanyamerika bahamagaye ambasaderi Matilde uyu nguyu uhagarariye igihugu cy'u Rwanda haya Washington DC ngo baramubwira ati kuki twandikira perezida Paul Kagame tugasubizwa na ministre wa minijiste ntabwo ariwe twandikiye iyi baruwa uzayijyana ukikeze perezida abari budusubiza ko niwe twandikiye nuko ibaruwa hari abantu batubwiye ko yaba yarashubijweyo kugira ngo bazageze kuri perezida ko bavuze niwe twandikiye ntabwo twandikiye Businge uko baje kubibonera solution sinkuzi ariko nzi ko icyo kibazo cyabaye hashize igihe kinini ariko abanyamerika bari barakaye ko bashinzwe na ministeri ya minijiste nyine y'ubucamanza kandi bandikiye perezida we yanze gusubiza byaba ni nyine abashaka kwirengagiza ibintu akirengagizaho gato nyine ngo yaba buying the time none se ukiri aho ngaho
ako kantu gena mvuze ko Kagame agira kakantu ko kuvuga ngo kandi ingabo uravuze uti bandikiye Kagame hasubiza businge none wa mutegetsa atavuze izina ati yarampamagaye avuga nibyo baganiriye byose abijyanye hariya ku Rwanda mu badiplomate bose ukeka ko bira yabiterwa n'iki ko mu byukuri diplomasi ikora turakuzi Kagame utakimenya diplomasi akaba yanafata n'amabanga yaganiriye na mugenzi we akayajyana ku Rwanda hariya cyane cyane ko banamusigaga kubera ko ibibazo bya Paul Rusesabagina barabizi n'umuntu uzwi ntabwo ari umuntu bashobora gucukuriraho cyangwa kurahuriraho amakara ngo agende gutyo gusa ni nacyo kibazo nkeka ko yahanganye nacyo babutekereza ko Kagame gushaka kugira ngo azane ibyo yaganiriye n'uwo mutegetsi yubahagize ibanga kubizana ku Rwanda kuriya imbere y'abadiplomate b'isi yose yabikoze ashaka kugira kuki n'iki cyabimuteye Paul Kagame niya perezida Paul Kagame mbona ariko niyo karagiteri ye kandi ndumva ari ingero nyinshi cyane twagiye tumubona iyo ikintu cyamukoze ku mutima akunda kukivuga muri public abwira abaminisitiri be cyangwa se abandi bayobozi yasuye bari kuganira nawe akanabivuga asa n'uzimiza ariko abantu bose buri gihe yavuze azimiza abantu bose baba bazi icyo yavuze baba bazi n'ibyo yavuze n'ibyo yashatse gukora kandi ibyo yanavuze akunze kubishyira mu ngiro biriya rero kugenda akabivuga kuriya muri public kuriya ntavuge n'izina ryo perezida muhamagaye ntekereza ko abagira ngo atere icyumvirizo no mu bantu be wenda yumve amushyigikira batasikose kuko uriya muntu wamurekuye ati ndadutera ibibazo kubera iki cyangwa se bamwe bakavuga ati okay dukomeze tumugishe bagakoma amashyi ibintu nk'ibyo banyira ngo hari abashaka kugira ngo yumve icyo abantu baza kumubwira wenda resolusiyo irangiye nk'inkoramutima ze zikamubaza ati se burya umuperezida wavugaga ninde akabasobanurira ese uwo bavugaga mbese abagenda atera icyumvirizo akunda gutera icyumvirizo niko namubonye ibintu byose byamubayeho mu bwiherero yakoresheje umushyikirano cyangwa ukinde abibwira public mu marenga ariko abashaka guteza ubwega no kugira ngo mbese yumve se nabyita mu kinyarwanda mu kinyarwanda hasire niba icyemezo yafashe se nicyo cyangwa sicyo agihangaze kumva abantu bamuvuguruza cyangwa bamushyigikira oro rero ikibazo agira akunze no kugira hariya ibintu byose avuze bahita bakoma amashyi ari abari kunze ari abatabikunze bose bamuha amashyi ntabwo rero nzi niba nyuma agera aho hakagira abatohoza bakaza kumubaza bihereye ndakaba bamugira inama kuko umutwe umwe wifasha gutekereza nta wifasha gusara ntabwo wifasha gutekereza ntekereza rero ko niyo karakteri ye niko nge nabibonye ikindi kandi ntabwo ahisha ko yababaye cyangwa yatsikamiwe cyangwa ari pressure muriho ntago ajya akunda kubihisha araza akabivuga rwose numva mbibonye muri discourse nyinshi cyane yo Paul Kagame atuje ni ukuva ko nta kiba kiri going on ibintu biba ari karume yatuje biba ari karume iyo adatuje akavuga kuriya haba hari ikintu cyamubayeho niko mbona karagiteri imeze hari mu ijambo ryiwe twanabonye ikindi kintu yunze murya Bizimana uribuka Bizimana nawe yabwira inteko nshingamategeko n'abasenateri ndakeka ababwira ati ibihugu by'Iburayi Buholandi za Denmark ndimo ndahura nabo bakambwira bati ariko mu Rwanda habaye n'ubundi bwicanyi ati ubwo bishaka kuvuga ko bashaka kuvuga ko n'abahutu nabo bapfuye ntabwo dutinya kubivuga ati habaye jenoside yakorewe abatutsi ariko hari n'abandi bapfuye Kagame nawe yabigarutseho ati hari ibihugu nabyo birimo gushaka kuvuga ko mu Rwanda habaye jenoside yakorewe abatutsi ariko habaye n'ubundi bwicanyi nabwo bafatwa nka jenoside nabyo yabigarutseho asa n'ugaye ibyo bihugu iki kintu nacyo wamugani nk'uko Bizimana abigarutse avuga ati murimo muraseka ariko ibihugu by'Iburayi byose maze iminsi mpura nabyo bose barimo baratubwira ko jenoside yakorewe abatutsi iriya tegeko twatoye rihana ingengabitekerezo ari uburyo ngo bakubitisha batavuga rumwe n'ubutegetsi ibi nawe yabigarutseho cyane nabyo bigaragaza ko yunze murya Ministre Bizimana nawe hariho ikindi kintu twakwita ko ari nka pressure irimo kujyaho kumubwira batariko hari amategeko mwashyizeho kugira ngo azabafashe gukubita
abagaya ibyo leta yanyu muyoboye ikora kiriya cyo mwakivuze iki ko kubera gikomojwe kana bizimana yivuzeho bigaragara ko hari pressure nayo muri ya erega kuri kuratinda ntabwo guhera kandi wa mugani uko ugeze kubivuga ntuvuga rwa nabyumvanye uvuga ko ikinyoma gifata kanseri ukuri kukagenda kuri escalier buhoro buhoro ariko kwazamara kugera handi icya kinyoma cyahagaze ikinyoma kikadisparisa burundu kikavaho burundu ntekereza ko iyo pressure nayo igomba kubihari kandi si pressure y'ubusa kuko Paul Kagame na ubwe sorry nari ntaya kantu ko mu gutwi Paul Kagame nawe hari ama discours yigeze kuvuga mu minsi ishize si nibuka igihe yari yavugiye yaravuze ati n'abahutu barapfuye sinzi niba waba warabyumvise yigeze kwivugira ubwo ati abahutu barapfuye n'abahutu barapfuye muri genocide atusibye ko bo ntabwo bishwe bakurikiranyweho ubwoko bwabo ako still bwari ubwa mbere Paul Kagame yadimitinga ko muri genocide yitiriye abatutsi gusa ko n'abahutu bapfuyemo hari ubwa mbere abivuga sintegeze rero uko yabivuze ku bwentekereza ko yabivuze kubera ko akunze kugenda aganira n'abandi bantu baba bo hanze baba abanyarwanda baba abanyamahanga bakaba bamugira nk'inama bakavuga ati nyamara igihugu cyawe kugira ngo uzacyunge uvuga abantu bakumve bati ilifo ko urukonesa ko n'abahutu bapfuye muri ya genocide wowe wita ko yakorewe abatutsi gusa kandi ubundi UN yari yatangiye ivuga ko ari genocide Rwanda ari genocide yakorewe abanyarwanda ikozwe n'abanyarwanda au départ niko byari byanditse niko byari bimeze kandi Paul Kagame arabizi ntago tumusha kubimenya ikindi nashimye nuko ejo nakomeje nkurikira yahurikira amakuru yo mu Rwanda kuri za yo muri Amerika ko nyine u Rwanda dukunda nejo ndi nakurikiranye uko bibuka ikimwe cyo kwibuka baributse ariko bagezeho ntihari umunsi wa nyuma wo kwibuka cyo kwibuka bajya no kuri rebero horizon kujya kwibuka abahutu n'abatutsi baciriye icyarimwe muri genocide muri 1994 bagize ibitekerezo byabo bya politike bazize abamwe bazize uko bavutse abandi bazira ibitekerezo bya politike abandi bazira aho bavukaga abandi bazira ko bari bakize abantu bashaka kubasahura barabica abo bantu bose nabonye barakorera urwibutso rwiza kuri rebero horizon barabibuka ngewe rero nkabavuga nti ubundi se Paul Kagame nuko ahagiye mbona makosa n'icyo gatuye mu kirahari ko umuntu atwagumye kwiyakira kwa mugira inama abajyanama be buri aba bumva bameze gute niba se abo bahutu barapfanye n'abatutsi kuki bagira inzibutse ebyiri nta muntu rwakagombye kubangura amagufwa y'abantu imva z'abantu kozi iyo ari yo yose waba wapfiriye niba wapfuye mu ntambara yashojwe n'abanyarwanda ikarwanwa n'abanyarwanda hakica n'abanyarwanda yepomwa ndi umujyanama wa Paul Kagame namubwira ishingura abantu hamwe ubibukire rimwe uha abanyarwanda bose umutuzo niho bazaniyunga ntapfunwe rihari noneho ugarura amahoro mu Rwanda nk'umubyeyi w'igihugu byo rero ntekereza ko niba hari yafite pressure hanze bamubwira ati hari n'abantu bapfuye soneke normal ahubwo igihe cyararenze cyo kugira ngo nawe abyumve yuko bariya abantu bose ba minisitiri ba premier minister gata nta muntu warwaniriye changement de régime nka premier ministre agata yari umuntu kazi nta muntu wayirwaniriye nka gataba ministre gatabazi ministre nzamuramba abo ni abantu twari duturanye twari tuzi kandi n'imiryango yabo yarishwe kandi no muri iyo miryango yabo harimo abatutsi ubwo rero ngiye mbona gutandukanya abanyarwanda ari ugukomeza kudindiza ubumwe bwabo niba barazize kode zo gushaka changement de régime bamwe bakicwa ngo nuko ari abatutsi n'amwe zavuze turica abatutsi izindi ntamwe zikavuga ati ntimwice abatutsi gusa mwice n'abiriya bihutu byose bibashyigikiye rwose gutandukanya imirambo y'abo bantu no gutandukanya inzibutso zabo njyewe ntabwo barakundanye barashyigikira ubutekerezo abandi bahisha abatutsi bagira gute abo bantu bakundanye gutyo bitandukanya imibiri yabo bitandukanya itariki yo kwibukiraho umunsi umwe wo mu kwibuka mu Rwanda
umwe uranahagije kwirwafata icyumweru sina ngombwa ariko nuko genda utekereza Christine mukama ukiraho hantu ubona ibi bintu byo mu Rwanda bitazagira aho ngaho n'ibyo navuze nti ikinyoma gifata essanceri kikagera vuba vuba kigahabwa ikuzo ukuri gufata iskare kukigendera buke buke imyaka igashindi gataha ariko ukuri kuhatungutse bya binyuma birashonga bikamera nk'ikinonko kirengagiza kuko bizagenda kose umunsi umwe imvura izagwa bimwe wajya kwanga umwishuto w'ikino ibintu by'anyarwanda rukuru mbabare kuba ngiye kuvuga kuri iki kintu yuteranyije mu nzibutso zo mu Rwanda zimaze kurenza miliyoni 2 uhareba mu Rwanda abantu abatutsi bari batuye ntabwo ari bageze kuri miliyoni bya byose arabarokotse tuvuge ko miliyoni yose yapfuye nta wasigaye iyo miliyoni yindi ni yabandi ko mu nzibutso aka kanya narateranyije mu Rwanda hose ahantu hari nzibutso biteranyije bimaze kugera hafi muri miliyoni 2 na ukibaza abo bandi ni bande ahubwo se ntumvuga ngo ushobora gutega umutego ariko warangiza nawe ukitega ibi bintu za senereje nayibuka kubisobanura birabagora cyane kubera ko hari imibare abantu bakomeje kugenda bayizamura ariko noneho iyo dukurikije mu 93 hari ibaruwa rya ryarabaye cyavugaga ko mu Rwanda hari nk'abatutsi 250 wenda tuvuge ko hari n'abandi bari barahinduye hari ukuntu abantu babihindura nushaka kuvuga na miliyoni n'iki byose ibyo byose hari abarokotse noneho banyiza bati hari miliyoni yapfuye ariko kanya niwe wateranya mu Rwanda hose ugasanga zibaye nk'ebyiri noneho tukibaza tuti iyo miliyoni yindi bagaruka bakanabengeraho nayo ibi bintu ubona atari ikintu kiza atari umusaraba abanyarwanda tuzagendana kandi izi za senerije na zayibuka na politike yari iriho yo kubibyaza umusaruro wa politike memo n'amafaranga ariko tuzabyita ariko mu by'ukuri bakaba baragiye bisiba cyangwa nko kwisiba mu mwobo niko twabyita kubera ko ikibazo cy'abanyarwanda kirakomeye kuko tugitekereza kubera yuko harimo ntabwo tubyita ibinyoma kuko abanyarwanda barapfuye nibyo abantu bajya bavuga bati ku misozi yacu abatutsi bari bahari bishwe muri jenoside barazwe n'abandi n'abahutu nabo bapfuye batakigaragara kuri iyo misozi barahari naho bagiye harazwe niho tukibaza tuti iki kibazo Christine Mukama ubona abanyarwanda bazabana ni igikomere dufite abanyarwanda bose bafite buriya ku buryo umwe cyangwa ubundi umuryango nyarwanda ufite ikibazo gikomeye cyane kandi kirimo n'ibintu tuzita ko hari cyo n'ibinyoma byinshi cyane utavugisha kwa kuri kubera yuko imibare ivugwa kakanya uteranyije inzibutso zose zo mu Rwanda imibare bavuga ni ibintu bitebwa nkeka ko ibyo bituma tubona ko harimo ibindi bintu biba byihishe inyuma kandi bizatuma abanyarwanda bavuga batari ko umenye ibivugwa atari byo nkurikije n'urya mushakashatsi w'umunyamerika professor sinzi uko izina rye nibije kuvuga ati in told story aho yavuze ati ibyo twabwiwe bitandukanye n'ibyabaye mu Rwanda iki kintu kibonaho iki ubona bitazatera umuryango nyarwanda kutagira icyo twita ubumwe n'ubwiyunge kubera ko hari ukuri kwafukiranwe cyane cyane ko byari mu nyungu y'umuryango nyarwanda iyo baza gushyira ukuri ahagaragara ko ibyabaye turabizi byabaye turi muri kiriya gihugu cy'u Rwanda ntabwo ari ibintu abantu baca ku ruhande ngo uvuge ngo ibingibi wenda se ngo ntabwo kubihamya nacyo oya ibyabaye turabizi abishwe muri jenoside turabizi abatumijwe mu nama bakitaba imana turabizi ibyo bakarasira babazira iki kibazo ubona kidakomereye umuryango nyarwanda Christine Mukama ya nibyo gikomereye u Rwanda ku buryo bukomeye cyane ariko ntekereza ko toujours nkuko mpora duhora tubiganiraho ntabwo abanyarwanda amateka yacu ikintu cyagira kibi ari uko turi babi twebwe abanyarwanda b'abaturage ahubwo ikintu gihora gikomerera amateka yacu n'ubuyobozi bubi bwa bundi bujyaho buri gihe bukavuga ngo divide to rule ugakoresha ya principe yo
divise pour régner cyangwa se gucama abantu duce kugira ngo ubone uko wagendesha mu byo ushaka ibyo rero byamye biriho kuva kera kandi kimbabaza nta muntu wo umupolitisiye umunyarwanda urafata ubuyobozi icyo kintu kirandura abuzabanya ashyire hamwe abanyarwanda batwaba abatutsi abaringanize nk'uko Imana yabaremye nyine imbere yayo barareshya nira amategeko y'ucara bagombaga kureshya hanyuma ibintu rero niba tuvuge se niba ubaye perezida ni ukuvuga ngo ugomba kumva ko gatwaga tugatutsi bose ari abana bawe niba umubyeyi ufite abana babiri batatu batitiranwa badafite imwe karagiteri imwe ariko abana agomba kurera abo bana byagenda bite niba umwe agize uvuga gahutu yishe gatutsi cyangwa se yishe gatwa wowe uri umubyeyi ugiye kubakiranura wambwiza yuko uzafavoriza umwana umwe ngo uyu mwana ni wakubiswe ni wababaye none ukavigitimizing undi none ukambagaba abavandimwe nzabashyira ku meza basangire ntabwo bishoboka ishako abana basangira bose ujya hagati nk'umubyeyi wakoze amakosa ukamuhana igihano runaka wakoze nabi ukamugira inama ikindi kandi warangira ukabashyira hamwe kugira ngo umumvishe ko tujuru bavindimwe ari abavandimwe ari bene mugabo umwe igihugu rero ubwo nari ndimo nkigeranya n'urugo rw'umuntu wabyara abana batatu gahutu gatwa na gatutsi ntabwo mpaka na jenoside yakorewe abatutsi ko yantwaye ababyeyi n'inshuti n'abantu benshi nakundaga ariko nta nubwo nakana ubwicanyi bwakorewe abahutu kuko bwantwaye inshuti abo twakoranaga abantu bose nari nzi twabanye hari i Kigali bazira ngo ibitekerezo bya politiki nkawe nakubwira ngo banzamurambaho bagata uwiringiye Imana bariya bose bari abaminisitiri twaduturanye hari i Kigali ni abantu bari bashyigikiye ikintu cy'uko ubuyobozi bwahinduka ariko bitanyuze mu nzira zo kwicana no kugirana nabi ahubwo binyuze mu nzira zo gusangira ubutegetsi twemera iriya mishyikirano ya Arusha natwe twese twadushyigikiye imishyikirano ya Arusha kugira ngo abantu bajye hamwe basangire birumvikana umuntu wa hano y'iya ndege yari afite igitekerezo ashaka kugeraho niwe wari ubifitemo inyungu nyinshi cyane indege imaze guhanuka abantu basubiranamo baricana interahamwe zitubera ibamba zica abantu zirabarimbura none se kuba abatutsi barokotse nk'uko wavuze ko hari umuprofeseri w'i Chicago nanjye nibagiye izina rye ariko naramubonye muri Untold Story kandi natwe ubwacu turabizi twari duhari mu mwaka mbere y'uko 94 igera ntabwo nibuka ibarura ryabaye 1991 ya ntabwo hari rwose ntabwo hari kure y'iriya ntambara nyine yari igiye kuza mu mujyi kera na gatatu rero bakora nyine ubushakashatsi bakora inuze ibarura bavugaga nyine ko abatutsi bari mu Rwanda bari 500,000 abari hanze nta waruzi umubare wabo ariko nyine uriya muprofeseri ushikaga akavuga muri Untold Story ko kuvuga ko hapfuye miliyoni muri jenoside byumvikana ko niba abatutsi 500 sipoze uko bapfuye bose haba harapfuye abatutsi 500 hakapfa n'abahutu 500 ariko noneho abatutsi bari mu Rwanda bapfuye bose babaye sove niyo mpamvu dufite abacikacumu ba jenoside nyine yakorewe abatutsi ni ukuvuga se noneho abacikacumu bazanye ni ukuva mu by'ukuri ushaka ukuriya reba ibarura ryo muri 93 agafata umubare w'abatutsi bari bahari agakuramo umubare w'abarokotse wahita umenya neza neza umubare w'abahutu bapfuye n'uw'abatutsi bapfuye mu by'ukuri rero Christine mukamukira aho hantu aka kanya mfite inzibutso liste y'inzibutso zose mu Rwanda zimaze kugira hafi kuri 2,000,000 nubufuso uti tuvuge wenda mu Rwanda abatutsi 1,000,000 nk'uko leta ya Kigali bivuga hafi ya 1,000,000 ubwo abatutsi bose barapfuye nta mucika cumuhara noneho iyo miliyoni yindi ni yabandi ntabwo bisaba ko birugiye kubaza none yabandi ubwo ni yabo bahutu nyine nicyo niho navuze nti aba bagabo mu kuzamura imibare no kwizamura ntibiteze kubera yuko byanze bikunza ko bari abantu barahari ikibura no bushake bwa politike kugira ngo abantu bose bazagire uburenganzira
bwo kwibuka babo bitavanyeho ko jenoside yakorewe abatutsi yo yaremewe nta byinshi byo kuyidiskitaho iyo yaremejwe kandi ribukwa ariko noneho iyo mibare yindi bo bazamuye mu nyungu za politike mu ruhande rumwe nabo barizirikaga cyangwa twavuga kubishyiraga mu kagozi oya berekanye ko ari tekinika byo birumvikana n'umuntu utazi gukora imibare karikire mentale isanzwe yahita abimenya byo ikindi kandi icyo nshaka kuvuga François nk'umuntu mukuru atanga kuvuga ngo politike ndayikurikira y'u Rwanda ntitwakagombye guhangayikishwa n'imibare y'abantu bapfuye ni bangahe ahubwo twagombye guhangayikishwa ni gute aba bantu bicanye baziyunga bakongera kuba umwe bagakora nation imwe bakababarirana nyine bakagera kuri bwa bumwe n'ubwiyunge mutagatifu Kristo Migo yasize atubwirije ni ukuvuga rongo niba uri president cyangwa ukaba ministre muri kiriya gihugu ntabwo wakagombye guhangayikishwa n'uko umubare runaka w'abatutsi wapfuye umubare w'abahutu wapfuye cyangwa se ngo inyito runaka ibyo ngibyo n'abazungu nyine bajya batuzana ariko nako ariko tubiharanira kugira ngo nyine twibone amafaranga no kugira ikintu turisha ariyo ya politiki nakubwiye yo gutanya abantu kugira ngo bayobore mu bitekerezo byawe twagombye guhangayikishwa kuko nawe abatutsi barokotse barokowe n'abahutu sito pre hari n'abantu benshi reka nanjye nishyiremo nanjyeho nk'abandi muri clique y'abantu b'abahutu bafite imbunda bandinda banyambutsa abanyizina ramwe nanjye simba mpume ko bageze kunyica ifure eshatu so none se niba abantu barabaye sove kubera abo bahutu kuki abo batutsi bacitse ku icumu bashobora nabo gutinywa kujya kwibuka batibukana n'abahutu bene wabo bari kumwe bakabakiza noneho inkota zamara gufata igihugu bo zikabatandukanya n'abahutu bene wabo babanye mu gihugu zikazibabwa mwebwe nimwibuke mwe nimwibuke ubwo si uvuga ari ubumwe iyo ni ya politika divature nagira inama bari mu Rwanda yuko irapf nivaho na Paul Kagame niba badashaka kutuzanira umwe bukomeye kuko tuzabwizanira abanyarwanda nibavaho tukayoborwa n'umuntu ushaka umwe bw'abanyarwanda azadushyiraho twese umunsi umwe wo kwibuka abacu bitabye imana tubashyingure hamwe tunabashyingure aya magufwa bihari ya kwirwa banitse abantu bacu babashyingure hanyuma tujye dukora umunsi umwe rukumbi w'igihugu cyo umwe rukumbi abanyarwanda twese turi abahutu abatutsi n'abatwa batavugarega barapfushije nuko bagowe batagira umuntu bavugira umutwa se katisha yasanze ikigari wenda byumva bahaga hari umutwa twigishije twebwe hari umuprofesori w'umutwa twigishije Nyanza niga muri TF yari anakomeye yitwaga Gride Force niba ari Hakizimana se niba ukiri indi zina ariko se nka Gride Force yari umutwa mu buri bake bize niba yari ikigari katisha ikamugwaho wagira ngo yaraje irohanura yava ngo uyu mutwa simugwaho cyangwa ndagwa kuri uyu mututsi cyangwa kuri uyu mutsi no baje kuturasaho twese none se yari icyo ntumva kubera icyo abatutsi barokotse abacika cumi bari mu gihugu nibo mubwira kuki mwarokowe n'abahutu bene wanyu mwari muturanye mugatinyiwe mukajya kwibuka mwenyine mukarya mugasinzira RPF babeshye yaje kubasova isanga mugihumeka ko hari abahutu bene wanyu babahisha ibyo nibyo njye simbikunda iyo mbitekereje ngira n'umujinya cyane ku ingratitude y'abantu umuntu akagukiriza ubuzima bwawe warangiza wowe wabona ugeze aheza bakagutegeka kumushinja ukamushinja kandi we hari abahutu benshi bemeye gupfa benshi bagapfana n'abatutsi bene wabo barimo guhisha ibyo bintu rero ni umwanda ukomeye wo kuri roho dushaka kuvuga umwanda w'ibyaha bikomeye kugambanira uwagukijije kwimeza neza ukajya wibuka bamutuka ukishima ngo uburi kumwe n'abatutsi bene wanyu ibyo ntanu bizabageza abantu bakwiye guhinduka bakabana nk'uko twabanaga mbere bagakundana bakababerana bagashyingirana kuko RPF yaje individe turu yaje gutanya abantu ngo bategeke gusa ariko turabizeza neza ku munsi yavuyeho kuko turayinginga ngo ihindure ikiyangira bikomeza ikagi ivangura abantu no kubateranya turabinginga nibahindure nta muntu rwose ukeneye revolution mu gihe bakotegeka neza ariko mu gihe bakomeje gukora nabi bagakomeza no guteranya abantu impinduka izaza ntabwo ari njye nzahisa abakristo kandi icyo ni cyo ariko nzi ko hari abana benshi b'abajeni barambiwe ibi bintu babirambiwe pe bazayizana kandi izaza agatinze kazaza n'amenyo ya ruguru nuko nabivuga muri make murakoze Christine mbabarire cyane nakwinjije kwinongi kubera yuko Kagame yo
ugaramo asagira diplomate kwero aho ibihugu by'Abanyaburayi nabyo ubwira ko hari nabandi bapfuye ikintu yagarutse yakomojo kandi abantu basanabanyuraho cyangwa bamwe batumishije neza kubera ko tuzaga bivugaga mu cyongereza none Christina mukamana ingingo ya nyuma ko u Rwanda rwiyemeje kuzakira ziriya mu Bwongereza zikaba gutuzwa mu Rwanda babibona amafaranga igice cya mbere kikaba kigizwe n'amafaranga ajya kuri miliyoni £100 ariko ibihugu bikaba bivuze bati ubu ni ukutawugira n'ibihugu bya Afurika bivuga bibiri igihugu cy'u Rwanda kubera iki cyinjiye mu business itarimo ubumuntu ejo nahoze mbona Marema muri South Africa uyobora ishyaka kitavuga rumwe n'ubutegetsi avuga ati Kagame n'umuperezida kubahaga mu Rwanda ariko agiye gutangiza indi business nshyashya y'ubucakara kugurisha abacakara yo gukora ibintu bimeze ubucakara bushyashya ubona ko ari ikintu abanyafurika batarimo kubonaho rumwe memo no muri opposition mu Bwongereza nuko nahashe seravuze na za clauses zavuze bati ibintu ntabwo ari ubumuntu ibintu bagiye gukora mu kwica uburenganzira bw'umuntu cyane cyane ko bari abantu mu kugenda gutuzwa mu Rwanda abo aribo bazaba babisabye kandi ibyo bashaka turabizi hari impamvu yatumye bahitamo kujya gusohongera mu Bwongereza aho kujya mu Burayi cyangwa kujya aho kujya mu France cyangwa mu Bubiligi Afurika bayibayiba kandi abenshi muri byarabagoye ari we bafata iya mbere kugira ngo bavane abanyaburayi uvuze ko bari kuvuga ngo ibyo badashaka ariko hejuru y'uko harimo amafaranga ubundi bucuruzi bucyacya by'ukuri Kigali ishaka kwinjiramo biba bintu akaba ari n'isoni wowe ikibazo kibona kuko aba ku isi yose kutabivugaho rumwe u Rwanda ruciye agahigo ku kibare kurusha zeho icyo kintu twacyamaganye ushize namenye ko abenshi bacyamaganye n'umusenyeri umusenyeri w'abangirikani mu Bwongereza yafashe ijambo hari na video ye abyamagana kandi ko l'Anglikani ikomeye cyane kuko umusenyeri w'Anglikani ubanza ngo ari ku isi hose mbese ni nk'aho yabaye papa w'Anglikani akuriya papa wacu abirumu yarabyamaganye cyane rero hari n'abantu benshi babivuze ko na HCR yabyamaganye nkaba ntekereza rero ko aho nasomye hari ahantu nasomye nsanga yuko ngo abanyarwanda iriya deal barimo na polisi nuko ngo ubukungu bw'u Rwanda bumeze nabi muri iki gihe ariko si bo bonyine nyine ni kubera nyine iriya ntambara ya Ukraine ko mu Rwanda by'agahebuzo kubera ko ntekereza ko hari imfashanyo nyinshi babonaga mu bihugu bikomeye zagabanutse ya kubera ibintu byo no kutubahiriza uburenganzira bwa kimwe muntu n'ibindi nk'ibyo ubwo rero ko badonora abandi nyine bazimwa mushyiraho izo pressure bakamukoresha ijya tashaka gukora abantu benshi n'umunsi basobanura bavuga ko ari ukubera ikintu cy'ubukene noneho rero ngo akavuga ati nemeye nk'ari amafaranga somuzi nkazizana nazikoresha tuzaho nshatse ayo mafaranga yabaturamiye ariko still nubwo bayamuha yakagombye kumva ko ari ubugambanyi ni ubugambanyi ku kiremwamuntu ni ubugambanyi ku munyafurika munyafurika wavuye mu gihugu cye akagenda muri ya nyanja ya Mediterane uzi ko agirwamo benshi akagira amahirwe akabona ageze mu gihugu developpe nka UK kumva uri umuperezida w'igihugu cya Afurika biragayitse cyane ko nawe mera yuko ukagambanira bene wanyu ngo nimubamunzanire n'abasa barazi wawe barazi wawe igihugu cyawe kirutse barazi wawe se uzabahiki
kirenze icyo bari kubona muri UK baramutse babonye ibyangombwa bya UK n'ubugambanyi nubwo bampa amafaranga n'araba kunze kuba ko ari abantu bya gitanu uyafashe we nta kurara mu ntoki ni hahandi azagira hashire ukenerane aho gufata amafaranga rero ukagambanira bene wanyu b'abanyafurika bakaza kuba bacakari wawe ugambanye n'abazungu bariya abapolisi bo mu Bwongereza je ibintu bibi cyane Paul Kagame na guverinoma ye bagombye kumva ko ibyo bintu amateka azabibabaza bashatse babyitonde kandi twavuze yuko nta munyarwanda uzishimira bariya abantu niyo barye amafaranga twebwe abanyarwanda bariya abavantara tuzabirukanira twese twararakaye twabikora niwo abavantara ubanza hari uwo magane yahanduye simbizi numva amagane mu mpanuro ze hari aho yavuze ngo abavantara abazigabiza icyo gihugu ngo ariko bazagikurwamo nk'uko bakijemo niba ari aho yavugaga rero tuzabakuramo pe ntabwo azabakira azabakira yarya ariko ntabwo abanyarwanda bazishimira guturana n'abo bavantara tutazi iyo bava niba turuka ngo Paul Kagame yari amafaranga yabo bashatse no guverinoma yahindura igitekerezo ikareka u Rwanda ni na dufite bakareka UK ikabajyana ahandi hamwe cyangwa ikabagisubiza iwabo ariko ntibaze kwandagara no kuba bacakara mu gihugu cyacu mbona rero ari igikorwa kigaye cyane twarabigaye ubushize kandi n'amahanga yose arabigaya cyane cyane ko abantu tuzi neza ko batazamererwa neza hari na twa extra tumwe tw'abantu abo ngabo nabonye bavuga yuko ngo aho gusubira mu Rwanda baziyahura bivuga yuko bati mu Rwanda ntaye uburenganzira bw'ikemwa muntu gihaba bati u Rwanda rukurikirana impunzi zarwo hanze kuzica ngo batagira liberté d'expression batagira uburenganzira bwo kuvuga icyo batekereza bati ni gute mudukura mu gihugu cya UK mukatujya aho mwaduhaye ibyangombwa ngo duture mukatujyana mu gihugu kitagira uburenganzira bw'ikemwa muntu ibyo rero narabishimye wenda abantu dukomeze gushyiraho pressure twamagana icyo gikorwa n'amahanga nakomeza kucyamagana tugira amahirwe wenda Paul Kagame azahindura pose ariko ni hahandi nana yaryamye ko abavana tuzabirukana tuzabisubiriza iwabo UK ari UK nizabihomberamo na Kagame we wabona amafaranga yabo nuko bimeze murakoze Murakoze Christine Mukama ndabona rwose amasaha twihaye asa nadushiranye aho navuga inzi rwose umwanya ugire ijambo risoza wasigira abanyarwanda n'abakunzi ba radiyo umwe nabwira bwarabwira abanyarwanda cyane cyane ubwo nabwira nyine twaganiriye kuri perezida Paul Kagame n'ubuyobozi bwe ndewe cyane abagira inama nubwo bakoze amakosa bashatse bashyira ibirenge hasi kuko ce n'est jamais trop tard pour faire du bien qu'en français bavuga ntabwo nta gihe ntarengwa cyo kuba wakora igikorwa cyiza buri gihe niba wakora ibintu bibi igihe kirekire ariko ukagera ukigarura umutima ukavuga uti noneho ni time ni igihe cyo kugira ngo nkore ibyiza icyo gihe iyo ukoze icyiza byanze bikunze neza irakugarukira ibi rero nkaba n'abahutu nko kubabwira nti ntibashyira ibirenge hasi bareba ukuntu bakumvikana n'andi mahanga nibumvikana n'andi mahanga bagafungura izo mfungwa za politike ba Paul Rusesabagina ba mushayidi bande bari bose bafungiye ubusa bafungiye ibitekerezo byabo iyo ntambwe bayiteye baba bakoze ikintu gikomeye cyane amahanga yose yabunamira akavuga ati ba abantu twavuze ngo yuha bafungira ubusa ariko bageraho bakisubiraho bagakora neza kandi natwe abanyarwanda twese twabagarukira tukavuga tuti waw noneho babera bakwimpunzi nako barikuye imfungwa nk'uko perezida w'u Burundi yigeze kubikora si nibwo umwaka yigeze kurekura imfungwa ibihumbi bibiri harimo abanyapolitike n'abantu bose ngo bari bashigara imyaka itanu y'igifungo Paul Kagame na guverinoma ye babikoze ni ukuri twese abanyarwanda nta n'umwe utavuga ati n'ababarwanyaga babayoboka bakavuga bati nimba abantu batangiye kwiga inzira nziza zo guca inkoni zamba zo gukurikiriza uburenganzira bwa kiremwamuntu no gushyira ibirenge hasi bakumva ko batari kamara batanigize nta mugabo wigira mugabo agizwa n'abandi
ihangarirwa nandi kugira ngo abantu bagire ubuyobozi bwiza bwumvikanye noneho bakaganira nabo batavuga rumwe bakagerageza gutahukana impunzi bakashyiraho ibintu byo kwibuka ku moko yose nibavangura abahutu n'abatutsi kuko ntabwo Imana yigeze bavangura yabaremye baha yaduhaye na gataini agahugu gato cyane kugira ngo twegerane kurushaho twe gutatana turumbuke dufatanye imbaraga zacu hamwe ababariranye nzi ko abanyarwanda barakundana cyane barakundana pe n'ubu ngo babicanye ku misozi bababariye ababikiye barimo barabana barasabana ugahana abageni bagasangisabana amazi bagatirana imyuko nk'uko byahoze kera ahubwo guverinoma niyo yivangamo ibavangura mwe nimujye kwibuka abahutu hano kwabo abatutsi kwabo bose biza kutuvangira APF yatuvangiye ibyo njyo babimenye nibashyira ibirenge hasi batureke twiyongere twibane nk'uko twabanaga mbere kandi nta munyarwanda uzarenga umugenzi we baturanye wari mwarishinga ibya moko so nibatubaba rero bareke dukore ubumwe n'ubwiyunge nyabyo n'amahanga azabafasha nubwo bukene babukire aho kujya kurya amafaranga yo kugurisha bene wanyu ngo bagere abacakara ibyo ntibizabaho ko twunze ubumwe kiriya gihugu cyakira kandi nta muntu utagifasha natwe ubwacu twakwifasha ubwacu ku buryo tuzazakenera n'inkunga y'amahanga ariko divisiyo badushyiramo kudutandukanya nibyo bituma dukena ibyo bituma tuzahora dusabiriza kandi dushobora kwigira twebwe ubwacu dukundanye twabarana twubaka ihanga rimwe twabaho neza kandi Imana yaduha umugisha niyo nubwo butumwa nabaha nta wundi turizera ko bazagera bakisubiraho kandi tubasengera buri munsi kugira ngo Imana ibakore ku mutima bazakore bya bintu tutatekerezaga ko bakora ku bushobozi bw'Imana bakabigeraho n'iryo sengesho mbafitiye nta bindi murakoze François murakoze madame Christine Mukama twongeye tubashimire mu izina rya radio ubumwe n'iby'agaciro rwose kuba tuba twabageze muri studio nanjye nkaba navuga nti banyarwanda nyarwandakazi iki ni igihe cyo kumenya ko uko bizagenda kose abanyarwanda aribo bonyine bazirenganura aribo bonyine bazaharanira uburenganzira bwabo cyane cyane ko tubizi ko hari n'ikiguzi ariko twavuga tuti abari ku butegetsi nkeka ko aribo bafite byinshi byo gutanga bagatanze inda ya bukuru bakareka abana b'u Rwanda bakagira aho bahurira bakicara kuri table ronde bakaganira ibibazo biraza ishyanga abanyarwanda none tukaba twabonamo umuti yobora cyangwa igihugu cyacu cyayoborwa hatagize ubangamira undi cyangwa ngo yiharire ibyiza by'igihugu cyane cyane ko tubizi ko ibi byose byagiye biva kuri wa muco wo kwiharira no kudashaka kumva abandi nk'uko bisanzwe iki kiganiro kamwe mwagitegure kandi mwigejejweho nanjye François Mutuyemungu ufashanyije na ekipe tekinike ku buhanga bw'ibyuma ibiganiro bya radio umwe na kadashira naho ubutaha twongere tugushimire Christine Mukama urakoze cyane Bye.